akenshi ndetse iteka abashaka kumenya amateka y'u Rwanda rwo hambere bitabaza inyandiko zanya kwigendera Musenyeri Alexis Kagame uri kwisonga mu babimburiye abandi mu bushakashatsi n'ubwanditsi ku mateka y'u Rwanda. Ariko se wigeze wibaza ku bandi bahanga batubikiye amateka y'igihugu cyacu mbere ya Alexis Kagame, ubwikaramu n'ikaratasi byari bitarakandagira mu Rwanda. Abo bahanga babayeho ku ngoma zo hambere, kwisonga hakabimena mu basingakazi umusizi w'ikirangirire akaba n'umugabekazi Nyiraruganzu wa kabiri Nyirarumaga. Uyu ni uw'ingenzi mu bantu cyangwa amatsinda y'abantu bagize uruhare rwihariye muri iryo yandika amateka ry'u Rwanda. Ariko habayeho n'abandi basizi bakomeye nka Sekarama na Muguta. Nk'uko rero byagaragaye, uw'ingenzi mu bandika amateka y'u Rwanda kugeza ubu twajyaga tumuvuga tutabivuye muzingo muri iki kiganiro ndetse n'ibice byacyo bizakurikira. Tugiye kubabwira umusingakazi Nyirarumaga. Nyirarumaga yari muntu ki? Yakoze ibiki bituma afatwa nk'ikirangirire n'igihanganye? Niki twavuga ku murimo we w'ubusizi? Nyuma y'izo ngingo eshatu hari n'iya kane yerekeye ibisigo Alexis Kagame yahinduye mu Gifaransa, nibidushobokera tukazongeraho n'iya gatanu ivuga ibisobanuro by'amagambo amwe n'amwe y'ingenzi akoreshwa muri ayo mateka y'u Rwanda akubiye mu bisigo, cyane cyane ibya Nyirarumaga. Nk'uko nabivuze, kuri uyu murimo wo kwandika amateka y'u Rwanda dusanzwe twiyambaza Alexis Kagame. Ikibabaje ni uko amateka yerekeye amavu n'amavuko ya Nyirarumaga asa nkaho atayazi neza. Amateka yazi nubwo ari make bwose tuyasanga mu gitabo cye yise Un abrégé de l'étonnée histoire du Rwanda. Alexis Kagame atubwira ko uyu mugore w'igihangange yitwaga Nyirarumaga, ko yari umusingakazi akaba umusizikazi, ndetse tukaba dufite ibisigo bibiri mu byo yahimbye. Ikindi kandi cy'ingenzi, akaba yarabaye umugabekazi w'ingoboka wa Ruganzu wa kabiri Ndori. Reka noneho tugerageze kuvuga Nyirarumaga duhereye kuri ibyo Alexis Kagame yamutubwiyeho mu kwandika aya mateka. Duhere ku inkomoko ye tubifashijwemo n'izina ry'ubwaryo. Iryo zina rye rya Nyirarumaga abasesenguzi batugaragarije ko riva ku rurimi rw'Igihima, ururimi ruvugwa muri Ankole yo mu Buganda. Iki iyo nyiti ivuga ntiturashobora kukimenya, ntabwo bakitubwiye. Icyumvikana n'uko iryo zina rituruka muri icyo gihugu cy'Ubuganda nk'andi mazina menshi y'Ikinyarwanda tuzi. Uwakurikirana iby'iryo zina rero bishobora kutuganisha ku byerekeranye n'umuryango we n'ubwoko bwe. Gusa tudatinze kuri iryo zina, tuzi ko Nyirarumaga ari umusingakazi, akaba akomoka mu muryango w'abasinga bari batuye igihogwe ku ibanga ry'uburasirazuba bw'umusozi wa Jari. Amazina ya se na nyina nayo ntaramenyekana, ariko tuzi ko ari abo mu muryango w'abasinga b'Ikiruri muri Nyaruguru, bagakomoka ku musizi witwaga Nzabona Riba. Abo basizi b'Ikiruri bahatujwe n'umwami Yuhi Mazimpaka waturutse nyina ho Ijari ho mu Buriza. Birumvikana rero ko Nyirarumaga akomoka mu muryango w'abasinga bo mu ngabo za Nyaruguru, umutwe waremwe n'umwami Yuhi Gahima wimye ingoma ahagana mu mwaka w'1444. Ikindi tuzi ni uko kugira ngo atorerwe kuba umwamikazi w'ingoboka wa Ruganzu wa kabiri Ndori, abiru bakurikije iyo nkomoko ye kuba umusingakazi kugira ngo asubire ku izina ry'undi mugabekazi Nyiraruganzu wa mbere Nyakanga, nyina wa Ruganzu wa mbere Bwimba, nawe wari umusingakazi. Abo bamikazi bombi basangiye izina ryo kuba bombi ari ba Nyiraruganzu wa mbere n'uwa kabiri, bitumenyesha amasano abiri bafitanye. Isano ya mbere ni iyo nyine yo kuba mu bwoko bumwe bw'abasinga bakomoka no ku gisekuruza kimwe. Twibutse ko iryo zina ry'abasinga naryo rituruka ku rurimi rw'Igihima, rikaba rivuga abatsinzi. Twongereho kandi ko basinga ari abantu bari bararemye igihugu gikomeye muri aka karere kacu, baje gusimburwa n'Abanyiginya. Tuzabigarukaho nidutegura ikiganiro ku mateka y'umuryango mugari w'Abarenge. Ni nabyo byatumye abo basinga bitwa basangwa butaka, kuko aribo bategekaga ubutaka bwaje kuba igihugu cy'Abanyiginya, bakakita izina ryabo rishya ryitwa u Rwanda. Umwami wa nyuma w'abo basinga yitwaga Rurenge. Umuhungu we Jeni niwe wabaye sebukwe wa Gihanga Ngoma Ijana, kuko ari wabyaye umugore we Nyamususa. Aho ni naho tumenyera ko babagabekazi Nyiraruganzu wa mbere Nyakanga na Nyiraruganzu wa kabiri Nyirarumaga bafitanye isano yo gukomoka kuri uwo Nyamususa. Wabaza uti byari bimeze bite? Nk'uko byanditse mu gitabo cy'Inganji Karinga cya mbere cya Alexis Kagame, igisekuruza cya Nyiraruganzu wa mbere Nyakanga giteye gitya: Nyiraruganzu wa mbere Nyakanga ni umukobwa wa Tema, wa Rima, wa Bare, wa Gongo, wa Muzora, wa Gahuriro, wa Jeni,
Jeni rya Rurenge se wa Nyamususa umugore wa Gihanga Ngomijana umwami wa mbere w'ingoma Nyiginya Nyiraruganzu wa kabiri Nyirarumaga nawe nuwo muri icyo gisekuru nkuko Alexis Kagame yabimenyeshejwe n'umusaza wo mu Basinga b'Ikiruri wavuze ko Nyirarumaga ari uwo mu gisekuruza cyabo dore urutonde rw'amazina y'icyo gisekuruza Nyirarumaga akomokamo akomoka kuri gahuriro ka Segaceche wa Mpogazi wa Mbonyi wa Ngogane wa Bagorozi Banzabona Riba ya Nyungura wa Gashegu Kakayumbu wa Gahuriro Kanyemazi ya Rugenda rwa Kimeza Miryango cyaje ni rya Rurenge umwami wa nyuma w'ingoma y'Abasinga ngiye iki gitangaza cyabaye banyira Ruganzu bombi bagasangira umugisha n'umuryango kandi bataramenyanye bagahuzwa no gusangira ikamba Imana y'i Rwanda yabambitse nubwo hari harabaye iteka ribuza Abasinga kazi kuzongera kuba bagabe kazi bivuye ku makosa ya Nyiraruganzu wa mbere twavuga ko Nyiraruganzu wa kabiri Nyirarumaga yashubije agaciro umuryango cyangwa se ubwoko bw'Abasinga gusa nubwo Nyirarumaga yabaye umugabe kazi w'ingoboka umwami w'ikirangirire ubuhanga bwe mu busizi nibwo bwamugize ikirangirire kugeza n'ubu reka turebe ubusizi bwa Nyirarumaga nuko tubisoma muri cya gitabo cye cyitwa En abrégé de l'histoire du Rwanda Alexis Kagame yatubwiye ibyerekeye uwo mugabe kazi w'umusizi tubivuze mu magambo make yagize ati uwo mugabe kazi mushyashya yarafite ububasha bwo kugaragaza ubushobozi bwe budasanzwe atagombye kwiyambaza ubuhangange bwo yarabereye umugabe kazi Nyirarumaga niwe wahimbye imimerere y'ibisigo by'iyandikamateka akanabitoza abasizi b'ibwami imvugo y'ubusizi yabagaho na mbere ya Nyirarumaga ibyo bisigo bya kera bikitwa ibinyeto ibyo bisigo byari bifite imikarago mike kandi bikavuga amateka y'ingoma y'umwami umwe gusa ubwenge bwa Nyirarumaga bwatumye ahimba igisigo cyitwa Impakanizi gikubiyemo amateka y'ingoma z'abami benshi uko zikurikirana icyo gisigo cyari gicuze ku buryo imikarago ivuga amateka y'ingoma ya buri mwami agatandukana n'ayindi ngoma atandukanyijwe n'umukarago witwa Impakanizi ubwo buryo bushya bwo kwandika amateka ya buri ngoma y'umwami kandi atandukanyijwe n'ayundi kubera iyo myandikire mishya byatumye habaho ubushobozi bwo kwandika urutonde rw'amateka y'u Rwanda yose kuva icyo gihe abasizi b'ibwami bakurikiza urwo rugero rw'ibisigo by'Impakanizi Nyirarumaga yongeraho no gushinga inteko y'abasizi b'ibwami bazakomeza uwo mwuga wo kwandika amateka y'igihugu no kuyigisha abana babo kugira ngo ubusizi bube uruhererekane n'amateka y'igihugu ye kuzongera kwibagirana nk'uko byari byarabaye mu bihe by'abami b'umushumi ibi nkubwiye wabisoma ku ipaji y'ijana kugeza ku ijana n'imwe y'icyo gitabo En abrégé de l'histoire du Rwanda cya Alexis Kagame iyi nyandiko tumaze gusoma ikubiyemo ingingo z'ingenzi zikurikira iya mbere nuko Nyirarumaga igihe yatorerwaga kuba umugabekazi w'ingoboka yari asanzwe ari umwe mu bakobwa b'ibwami ku ngoma ya Ndahiro cya Matare se wa Ruganzu Ndori ikindi twanavuze kare nuko uwo mugore yari umusizi aho abereye umugabekazi uwo mwuga w'ubusizi yawuzanye ibwami maze ushyirwa mu mateka y'igihugu abasizi baba abanyamateka b'igihugu kuva icyo gihe amateka y'u Rwanda ntiyongeye kwibagirana kandi kuva icyo gihe abasizi b'ibwami bahabwa intebe y'icyubahiro mu gihugu iyo ntebe y'abasizi ihabwa umutware uzajya ahora asimburwa n'undi kugira ngo uwo murimo wabo utazongera kuzimira umutware w'abasizi wa mbere tuzi yitwaga Muguta w'Umunyiginya ari nawe wa mbere wakurikije ubusizi bwa Nyirarumaga w'imeruka ku rutonde rw'abatware b'abasizi b'ibwami yabaye karera k'abamenya bo mu Basinga b'abene Nyamurorwa ibisigo bya Nyirarumaga dusigaranye ni bibiri nabyo kandi bitacyuzuye icya mbere cyitwa umunsi ameze imiryango yose icya kabiri cyitwa aho ishoke inshotsi ya Gitarama imvugo turimo gukoresha kwandika amateka biraterwa n'uko kuba bari abasizi barahimbye ibisigo bakabitora bakabitoza n'abandi kugeza amateka y'u Rwanda ashoboye kwandikwa buriya nabo babaye abanditsi b'icyo gihe cya mbere y'inyuguti reka niko noneho turebe Nyirarumaga mu mirimo ye nk'uko tumaze kubivuga Nyirarumaga yakoze imirimo itatu y'ingenzi umurimo wa mbere yabaye umwe mu bakobwa b'ibwami ku ngoma ya Ndahiro cya Matare bivuze ko yarokotse ubwicanyi bwo mu miko y'abakobwa umurimo wa kabiri yabaye umugabekazi w'ingoboka ku ngoma ya Ruganzu Ndori umurimo wa gatatu wabaye wo guhimba ibisigo by'iyandikamateka
Reka noneho dusobanure gato agaciro k'iyo mirimo ko ari itatu. Ese kuvuga ko Nyirarumaga yabaye umwe mu bakobwa b'ibwami ku ngoma ya Ndahiro cyamatare bisobanuye iki? Kera ku ngoma y'abami habagaho ibyiciro by'abantu bahora mu ngoro y'umwami bahakura imirimo inyuranye. Muri abo bantu hari ikiciro cy'abatware b'umwami, bamwe bakaba batware b'ingabo, abandi bakaba batware b'umukenye, abandi bakaba batware b'ubutaka. Habagaho n'ikiciro cy'imitwe y'intore isimburana ibwami guhamiriza no kuryoshya igitaramo. Hariho kandi n'ikiciro cy'abagore bari bashinzwe gushagara umugabe kazi no gukesha urugwiro mu ngoro y'umwami. Muri abo bakobwa b'ibwami hagiye haboneka n'abahimba ibisigo bakomoka mu miryango y'abasizi. Muri abo twatanga ingero ebyiri. Uwa mbere ni Nyirarumaga nyine, uwa kabiri ni uwitwaga Nyirakunge. Bombi bakaba bari abo mu nzu imwe y'abasinga bakomoka kuri jeni rya Rurenge. Kubera ko tutigeze tumenya ukuntu Nyirarumaga yagiye ibwami, dushobora kubigereranya n'uko byagendekeye uwo mwene wabo Nyirakunge. Muti byagenze bite abasizi bakuru b'ikiruri aho Nyirakunge akomoka bavuga ko yagiye ibwami gusimbura se wari warahezeyo, kuko atagiraga umwana w'umuhungu umusimbura kuri icyo gihe yarafashe ibwami. Aho agereyeyo umwami yaramwakiriye aritonda aramugenzura asanga afite ubushobozi bwo gusimbura se ku gihe. Sahita ataha naho Nyirakunge aguma ry'ibwami aratinda agaragaza n'ubushobozi bwe bwo kuririmba no guhimba ibisigo. Mu byo yahimbye tuzimo bitatu. Icyambere yagihimbye ku ngoma ya Mutara wa kabiri Rwogera, ibindi bibiri yabihimbye ku ngoma ya Kigeli wa kane Rwabugiri. Icyambere cyitwa Ruhanga Ruganje Abahinza, icya kabiri cyitwa Nkuriringo mu bwatsi, icya gatatu kikitwa Ndaje nkubwira marasano. Ku ngoma ya Rwabugiri Nyirakunge yaramaze kuba ikirangirire baramwise Nyirarumaga wa kabiri. Urwo rugero rwa Nyirakunge rushobora kudufashaho gato kumva uko Nyirarumaga yageze ibwami. Ashobora kuba yarahagiye ahasanga bamwe mu basizi b'ibwami bavuka mu muryango we, dore ko na nyuma ye habonetse abandi benshi tuzi kandi b'ibihangange nk'uwitwaga Abagorozi. Urugero rwa Nyirakunge tumaze kubona rutwumvisha ko bitaraka ataraboneka ko umusinga akaza ajya ibwami akahagaragariza ubwenge bwe bw'ubusizi. Ikindi cya kabiri umuntu yakura ku rugero rwa Nyirakunge nuko kuba abo basingakazi b'abasizi baragaragaye ibwami byemeza ko bari bafite agaciro mu miyoborere y'igihugu. Igihe rero abiru bari bakeneye umugabekazi w'ingoboka kandi w'umusingakazi, gutora Nyirarumaga byashushe nk'aho ari Imana yamushyize ahagaragara kandi ikabatungira agatoki iti dore uwo mukeneye nguyu mwishakira kure. Kuba Nyirarumaga yaratoranyijwe kuba umugabekazi w'ingoboka, abiru bamutoye bari bashingiye ku yindi mpamvu ya gatatu yo mu byamurangaga. Iyo mpamvu ni uko yari yarabayeho ku ngoma ya Ndahiro cyamatare akabona amahano yabayeho icyo gihe. Icyo gihe u Rwanda rwafashwe n'abanyamahanga b'abanyabungo n'abagara barucura Bufuni na Buhoro imyaka 11 yose. Akarere k'Uburasirazuba bwa Nyabarongo abo banyamahanga batari barafashe karimo umwiryane w'abana b'umwami banga kuyoboka Samuragwa w'ingoma. Muri icyo gihe cyose cy'amagomerane Nyirarumaga yari umwe mu baryankuna bategereje ibunduka rya Ndori ngo aze kubundura u Rwanda. Iyo dusomye bya bisigo bye byombi bitugaragariza ko uwo musingakazi w'ibwami yari umwe mu baharaniraga amaza ya Ruganzu Ndori. Ibyo tubibona cyane muri cya gisigo cye cya kabiri cyitwa Ahishoke Inshotsi ya Gitarama. Icyo gisigo kikaba kivuga uko Ndahiro cyamatare yaguye ku rugamba arengera u Rwanda. Cya gisigo cye cya mbere cyitwa Umunsi Ameze Imiryango Yose kivuga amateka y'u Rwanda kuva kuri Gihanga Ngomijana kugera kuri Ruganzu Ndori. Ibyo bikaba bitugaragariza ko Nyirarumaga yari umwe mu bantu b'ibwami baza amateka y'igihugu kandi bakayigisha rubanda. Nguwo Nyirarumaga uko yari ameze ibwami mbere y'uko aba umugabekazi w'ingoboka agashinga imiyoborere y'igihugu afatanyije n'uwo bimanye ingoma. Reka noneho turebe Nyirarumaga umugabekazi. Muri cya gitabo cye cyitwa Un abrégé de l'histoire du Rwanda, Alexis Kagame atubwira uko Nyirarumaga yatorewe kuba umugabekazi ingoboka wa Ruganzu Ndori. Mu magambo make agira ati: umugore witwaga Nyirarumaga warutuye igihogwe ku ibanga ry'Iburasirazuba ry'umusozi wa Jari, uwo mugore niwe watorewe kuba umugabekazi w'ingoboka wa Ruganzu Ndori. Umunsi w'iyimikwa abiru baje kumushaka aho yari atuye igihogwe bamujyana i Gatsibo ho mu Mutara rwihishwa
ahahurira na Ndori aturutse Karagwe k'Abahinda. Abo bantu bombi batari basanzwe baziranye bahurizwa kuri uwo muhango umwe wo kwimikwa ingoma y'u Rwanda ari Nyirarumaga ari Ndori. Uko kwimikwa hamwe nta wari warabiteganyije, babyakiriye nk'amategeko y'ubwiru abahamagarira kwitangira igihugu. Imitorerwe ya Nyirarumaga wari umusingakazi yarimo ikibazo. Kuva ku ngoma ya Ruganzu wa mbere Bwimba hari haraciwe iteka ko nta musingakazi uzongera kuba umugabekazi. Impamvu nuko uwitwaga Nkurukumbi wari musaza w'umugabekazi Nyiraruganzu Nyakanga ngo yanze gutabarira igihugu, bituma umwami ariwe wigirayo apfira u Rwanda. Uwo mwami Ruganzu Bwimba mbere yo kuba umucengeri mu Gisaka no kuhagwa niwe wasize aciye iteka ko nta musingakazi uzongera kuba umugabekazi. Kuba Nyirarumaga yarashoboye gutorerwa kuba umugabekazi nuko yari umugabekazi w'ingoboka atari nyina w'umwami mu buryo bwa kamere. Biranashoboka ko abiru bakikuje iyo nzitizi kuko bari bakeneye cyane uwo musingakazi wari ufite ubwo bushobozi. Ikintu cy'ingenzi abiru bari bakurikiye kuri Nyirarumaga nuko yari umusingakazi bakeneye ko agomba gusimbura undi musingakazi wari nyina w'umwami Ruganzu Bwimba wapfiriye u Rwanda. Uwo mugabekazi wa kabiri wabaye Nyirarumaga wa kabiri yagombaga gusimbura Nyiraruganzu wa mbere w'umusingakazi kugira ngo imitsindo y'abasingakazi yatsindiye u Rwanda kuri Ruganzu wa mbere izagumye irutsindire no kuri Ruganzu wa kabiri. Ingoma ya Ruganzu wa kabiri na Nyiraruganzu wa kabiri yagize umwanya w'ikirenga mu mateka y'u Rwanda. Umwami Ruganzu Ndori yazahuye u Rwanda rugeze ikuzimu arugira igihugu cy'indasumbwa mu bihugu byari birukikije. Nyirarumaga nawe yaje asanga u Rwanda ari igihugu kitagira amateka, akizanira imvugo y'abasizi yandika amateka yacyo ku buryo adashobora kwibagirana. Muri uru Rwanda rwa vuba aho tuboneye ishyano rya genocide yakorewe Abatutsi mu 1994 twabonye abayobozi batwibutsa igihe cya Nyirarumaga na Ruganzu Ndori. Abasesengura amateka bavuga ko ari iby'ukuri koko Imana ntisinzira ihora itwoherereza abayobozi dukeneye u Rwanda rugahora rurangamiye icyoko cy'ubuzima. Nyuma yo kubona amateka ya Nyirarumaga nk'umugabekazi mu gice cya kabiri tuzabagezaho ubutaha tuzareba Nyirarumaga umusizikazi.